Ni kuri uyu wa gatatu tariki 16 Ukwakira 2024 ahabaye umunsi mpuzamahanga kandi ukaba ari umunsi ngarukamwaka wahariwe kwizihiza umunsi w'umugore wo mu cyaro, akaba ari umunsi mwiza washimishije abari babashe kuwitabira. Uyu munsi rero ukaba wabereye mu karere ka Kirehe mu murenge wa Kirehe, ndetse n'abaturage bose bakaba babashije kwitabira. Bikaba byari ibikorwa byiza kandi bishimishije, aho abayobozi bitabiriye bagiye batandukanye batanze impanuro, harimo uhagarariye umurenge ari we muhuzabikorwa w'umurenge wa Kirehe executive, ndetse n'uhagarariye uburezi, kandi hari hitabiriye umuyobozi wa polisi ndetse n'inzego z'umutekano zitandukanye. Hari kandi hitabiriye umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abagore ku rwego rw'akarere ka Kirehe SENEF. Aba bayobozi rero bakaba bagiye batanga impanuro zitandukanye ku baturage bose bari bitabiriye, cyane cyane ko umunsi mwiza nk'uyu nguyu ku bagore baba ari ibyishimo. Ntabwo ari ibyo gusa rero, umugore wo mu cyaro yakomeje kwishimira ibikorwa ndetse n'impanuro yahawe, uko umuhuzabikorwa w'umurenge yakomeje kubigarukaho. Nkaba nanjye nahababereye 5 kuri 5, nkaba kandi ndibuze kubagezaho ko igikorwa cyagiye kigenda kuva gitangiye kugeza gisojwe, kuko habayeho kuremera abana babatishoboye bahabwa amakayi n'amakaramu kugira ngo bazakomeze amasomo yabo neza, cyane ko uburere buruta ubuvuke. Uyu muhango rero wakozwe ntabwo warangiriye aho, ahubwo habayeho no kuremerwa kw'abatishoboye bahabwa inka, bakaba kandi nabo bishimye bavuga ko bagiye kuva mu bworo, abagore bakazajya babasha kubona uburyo kibondora abana batazabarwarana bwaki. Uyu munsi wagenze neza cyane kuko ababashije kubitabira bose bari bafite ibyishimo, aho nagengirana ibiganiro bitandukanye na bamwe mu bagore bari bitabiriye. Byari ibyishimo kuko mu mpanuro bahawe bagiye bagaruka ku kintu cy'uko umugore wo mu cyaro yavanywe mu gikari akaba ubu ari muri salo, ari ikambere, nawe akaba ashobora kwitinyuka akagira ibyo akora bitandukanye kandi biteza imbere abo mu rugo rwe ndetse n'igihugu muri rusange. Iki gikorwa rero cy'umunsi mpuzamahanga wahariwe kwizihiza umugore wo mu cyaro wagarutse ku mpanuro zitandukanye, harimo impanuro zagiye zica mu ndirimbo nk'amatorero babashije kuririmba bagaruka ku butumwa buvuga ko umugore agomba kuba uwo kurera atari uwo guhutaza. Umugabo kandi nawe akaba yahawe impanuro biciye muri uyu munsi mpuzamahanga w'umugore wo mu cyaro, bamubwira ko agomba gufata umugore we neza, atari uwo gukubitwa, atari uwo cisha cyangwa se gukoresha ibyo ashaka, ahubwo ko umugore ari mutima w'urugo kandi ko agomba kutazasubiza inyuma iryo terambere ry'umugore. Umugabo rero nawe yatahanye impanuro zitandukanye. Ngewe rero mwakomeje kubana kuri kamera, nkaba nkiri umusizi Umuhoza Solange, nkaba ngiye kubereka uko igikorwa cyose cyagiye kigenda 5 kuri 5, ntihagire ucikwa, kandi ndabizi neza ko buri wese ari buze kunogerwa n'aya makuru ngiye kubasangiza. Dukomeze tubane rero, yewe n'ubundi ndacyahari cyane. Nshimire ko mwitabiriye. Nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kirehe, nyakubahwa komanda, ndetse n'abandi bayobozi batandukanye mwaje hano muri uyu munsi mwiza w'inteko z'abaturage, ariko tugira ngo tunahuze n'iriya minsi yose nk'uko twayivuze twizihiza. Ni umwanya mwiza, ku bw'amahirwe twishimiye ko twifatanyije n'abagore benshi hano, hanyuma uyu munsi ntibabiduharire gusa, tukabonana ba rudasumbwa baje gushyigikira abagore. Mumpere amashyi n'impundu bariya abagabo bose baje kubana natwe. Komanda ndetse na padiri bose muze mudufashe kugira ngo dukore iki gikorwa neza.
yereka umuyobozi, Mukaneza Adelphine yereka umuyobozi, yegere padiri na Fiyete Uwase Yvette yegere gitifu yego. Hanyuma niyo Buhungiro Eric egera coordinatrice yego. Alice egera hano. Hanyuma rero hakurikireho umubyeyi Beata nawe egera hagati ngo buri wese noneho yakwe ndetse bafata n'amafoto. Zirabana we dukumbura w'inka zahiraye naho harara yawe wararaye nanone ngaho inka zahiraye zirahabira n'inyana zazo naho harara yawe nk'abandi yakuvuye mu nda niba umubyaye mucumuriraho amazina yose ubonye yamurundiraho. Dore uko kireba, dore uko gisa, dore uko kigenda, dore uko kimeze. Iryo ni ihohotera ry'indengakamere, kuko uwo mwana niwe Rwanda rw'ejo. Hari igihe kandi hari igihe tuyobora n'izindi nzego. Mufate neza n'umwana nk'abandi umva umwana w'umukobwa ngo ejo heza mu biganza byanjye. Umwana w'umukobwa ejo heza mu biganza byanjye. Mbawe musezero dutahe ejo heza mu biganza byanjye. Akagari ka Kirehe, umurenge wa Kirehe, umudugudu Mirambi. Ikibazo mbaza uraho cyane. Muraho. Uratangira utwibwira amazina yawe, utubwira akagari utuyemo ndetse n'umudugudu. Ngewe wanyita Mukadusabe Pelagia, ntuye mu kagari ka Gahama, umudugudu ni Kabeza, umurenge ni Kirehe. Nshimiye ko mwitabiriye. None se Pelagie, urabona ko uyu munsi ndabona abantu bari bitabiriye baje ari benshi, bari baje gukora iki? Se waje hano gukora iki nko nawe mbona uri mu bantu bari bitabiriye? Yewe uyu munsi ni umunsi mukuru wacu abagore bo mu cyaro. Ubu ngubu natwe twakuwe inyuma, ubu twaje muri salo ntago tukigendera inyuma. Ubu ngubu umukuru w'igihugu yadukuye mu icuraburindi atujyana ahagaragara. Ubu mbese natwe twavuye mu cyaro. Ubu ngubu nubwo turi abagore bo mu cyaro, ariko natwe turashaka kwiteza imbere, ntituzongere kuba abagore bo mu cyaro nyine, ariko natwe tukajya ahagaragara abantu bakatubona. None se ni nk'ize mpanuro numvishe igitifu umurenge wanyu hari impanuro nyinshi yabahaye. Ni nk'iki watahanye ushobora kuzasangiza abana bawe cyangwa se izindi nshuti zawe zitabashije kwitabira uyu munsi? Ikintu twakuye iyo mu uwo munsi mukuru, twakuye ko abagore tugomba kwitinyuka, tukagenda tugafata inguzanyo, tukiteza imbere, tukava mbese mu bukene, tukajya ahantu natwe tukiteza imbere. Mbese ntituzongeye gusaba umugabo umunyu, ntituzamusabe ibyo guteka. Mbese ubu ngubu natwe ukaba wajya mu isoko ukagura umugabo wawe ipantaro, ukamugura umupira, mbese nyine tukiteza imbere. Uravuze ngo ni uburinganire n'ubwuzuzanye? Ni uburinganire n'ubwuzuzanye. Ubu ngubu rwose ntago tukiri babagore ba kera. Igubwa neza rero, urakoze cyane. Urakoze nawe.
mwakoze cyane rero kubana nanjye nkaba mbabwira nti amakuru ku gihe kandi ikintu cya mbere ni amakuru njye rero nkazajya mpababera 5/5 njye rero twakomeje kubana kuri kamera ndetse nkabategurira uko umunsi w'umugore wo mu cyaro wagenze ndacyari umusizi umuhoza kuri mikoro nkaba nkubwira nti ciao ibyo ni hotera ry'indenga kamera kuko umwana niwe Rwanda rw'ejo hari igihe kandi hari igihe